Muraho, muraho abakunzi bacu, mumeze mute? Murakomeye? Turakomeye natwe, tumeze neza, nta kibazo. Tubonye buca nyine, wenda burije, ni amasaha meza cyane, ariko dushima Imana yatugejeje aya masaha ya kuko mutubonye. Uyu munsi nazanye umuvandimwe cyangwa se inshuti, muzakomeza mutubone cyane cyane. Ntabwo ari ukuza asubirayo, ahubwo muzatubona cyane kurushaho. Mbese uyu munsi muzamutubona cyane cyane. Ikindi cya kabiri, negereje abantu bose badukurikiye, turabakunda cyane, turabegereje ku kiganiro cy'uyu munsi. Nashimira n'abadukurikiranye, nashimira n'abantu bamaze kudukora subscribe, share, comment. Ni ukuri muri abantu beza, muraba agaciro kuri iyi channel yacu. Uyu munsi twagarutse, igituma tugaruka ni urukundo mwatweretse. Ni ukuri n'utarayikora akore subscribe, share. Ni ukuri nujya mu nturi kahara hirya we mpambona, ubikore rwose, ubikore. Ni ukuri ndagusabye, ubikore n'umutima mwiza, nibyo byiza, nibyo biduheza courage. Kuko muri kubona umutumirwa wacu, dore ni umugore mwiza, umusirimu, mva ntabwo muri kubibona ya. Mureka twibwire, ariko mugiye kutubona cyane, tuzabazanira ibintu byiza, ibintu byiza. Nimwumva ngo ibyiza ni twebwe tuzabibazanira. Muza mupfa gusa gukanda ngo kuri ako kantu kajya kantu kazakazana ibiganiro buri munsi, buri munsi. Muzabona ibintu tuzabazanira byiza cyane, byubaka, bivanye n'ubuzima bwo mu Mana, ibintu byinshi ya n'ingo zacu kugira ngo tuzubake neza. Ibintu byinshi cyane nizo tugiye kubategurira. Abo mwebwe mudukurikiye cyangwa se abakunzi bacu, karibu cyane. Ibwira abakunzi bacu ba channel yacu. Murakoze. Ku mazina banyita Cecile Nyabaziga, ndi umumama, ndi Umunyamurengekazi. Aha, ndi mama w'abana benshi. Hanyuma ndi sinikikindira. Uri umuhiga. Aho ndi Umurundi w'umuhiga, nshatswe mu Basita iwacu. Aho nshatse ni Gakangara. Igakangara, Abanyagakangara turabasuhuje. Abanyagakangara, yego, nanjye nisange. Wisange. Reka niyegereze, ko ndi kubona amafoto ntiyafite kwiyegereza. Yewe, ni kaho tumvise ko namwegereje neza, ni kaho yagiye kwiyegereza kandi umushyitsi utaza yegereza. Rero nanjye ndishimye kugera kuri no Channel yacu. Ah, ni kijiji. Ni kijije. Cyangwa ni paruwasi? Ni paruwasi, ni ibamwe abantu benshi. Iyi ni paruwasi, iyi ni paruwasi ibaho abantu benshi. Ya, nuko bimeze na paruwasi imwe. Ino ni Turabegereje. paruwasi, nanjye mbarizwamo ariko ra Wari uyibarizwamo, noneho Kabisa. wayijiyemwo ngo batubone twese kuko turi Naserukiye abandi. Aserukiye abandi. Yewe, uyu muntu ni uwabaserukiye muri cya kijigi mwamubona aho ngaho. Ya. Ya, uyu munsi twabazaniye topic ivuga ngo: ese ni iki abatware cyangwa se abagabo bacu bakunda, cyangwa se abagabo bakunda ni iki? Uyu munsi mubyumve, twazanye ibintu bigera kuri bingahe? Nko kuri bitanu, bitanu z'abagabo bakunda. Ikintu cya mbere, ngaho ivuga. Topic yacu mwayumvishije. Muri rusange, abagabo bose muri rusange, si uwanjye si uwiwe. Sha, nje ku giti cyanjye, nawe ku giti cyawe, sibyo? Turarebera hamwe. Icya mbere, abagabo bakunda respect, sibyo? Amani yaryo. Respect. Ya, abagabo bakunda respect, bakunda kubahwa, bakunda icyubahiro kabisa, sibyo? Umugabo ni umugabo mu nzu yemwe, yaba afite make muheze heshima, yaba afite Heshima. menshi ni heshima. Buriya reka nkubwire mapi. Kumbwira, mbwira abandi ngahe. Buriya abagabo, buriya nibwo yaguheza 100, buriya azaba ryavuye kure. Urabivuga se? Urabizi? Ukamuvuga ati: "Shira wanje, Urakoze. uri umugabo, aya mafaranga yose," kandi nubwo umutima. My water, where is it? Ariko kubera ko ushaka ashaka iweshima, mubwiye ati: "Chéri, waje, wakoze, Imana iguhe umugisha, aya mafaranga Imana ikongere." Araho yanakuye, yewe, yarushye, yagiye Yego. kuzuba. Sha, yazungurutse. Kandi imagine ko umuntu wikorera igikapu narangiza kuva guhaye mu gitondo amafaranga kugeza 100. nimugoroba, zenda wasanga n'iryo 100 niryo yabonye. Kandi utanariye. Atanariye we. Wewe yagusigiye lunch, wariye, wagaburiye abana, wumva umeze bimeze neza. neza. Ariko ariko yataka guheza 100, ukamubona nkaho urisuzuguye. Ntacyo yakoze. Ariko dukwiriye kuba icyitegererezo bada. Abagore. Natwe ko turi kwibwira, ntabwo tuba tubwira bariya. Ni twe tubanza kwibanza kwanza, hanyuma abandi badukurikiye. Ariko nyine ntitwovuga natwe ibyo tutadukora kubera tugomba Cyane pe. kugerageza tukaza dutanga intangarugero, wenda ibyo tuvuga bikatugaragaraho. Ya, kuko Buriya reka nkubwire, inshuti yanjye, uzi kuba umugabo we guhaye amafaranga azi ko ari makeya, ariko waje kumubwira ukabona nkaho ari menshi. Oya, ari menshi. Uzi umugabo ubutaha ayabonye none afite menshi yaguhanga n'iki? Ahubwo yahita agenda no kuguza. Ukwiriye kuba icyitegererezo, ukamushima uko ati: "Chéri wanjye, wakoze, Imana iguhe umugisha." Iyo ni respect. Ntabwo washimira umugabo udafite respect. Ukwiriye kumwubaha muri duke twe, muri muri byinshi. Muri byinshi, ukamubwira ati: "Chéri, urakoze, Imana ukamwakira neza, ukamwambura igikapu, ukamuha amazi muri douche. Umva, nimba ntawe wanabwiriwe, arataha akumva nyine araruhutse. Habe niba wamucoka ukaruhushi ugashira. Cyane. Icya kabiri. Tukiri aho ngaho, umugabo, mwabantu, mwabagabo, ibyo tuba tunakora nyine, sometimes muza munatubabarira nyine, kubera kuko bazavuga ngo bavuze ngo niki, ni abagore. Ese ni twebwe kiyumbe zayifamo, ni abagabo? Simpambimenye, baze kutubwira. Ni twebwe, ni abagore. Abagore bararakaye. Mwe abagore mwe, ni ukuri muza mureka twubahe abagabo, kuko uwacu abivuze, niyo umugabo yawe yaguhaye amafaranga make ashoboka, uyakirana umutima mwiza, wereke umugabo kuko ibyo yakoze ari inshingano. Ari inshingano. Bimubereye. Yagize neza. Narangiza nanaza, rya 100 yaguhaye umuhereze urukundo, umuzanire za bishyimbo, umutereke aho ngaho mujye, ariko mubijyane amahoro meza. Ibyo nibyo byiza, nibyo, kuko nawe umugabo wawe n'ama stress areke, stress zireke, kubera kuko ibaze kuko umugabo aguhaye amafaranga 100, ejo azo kubita igikapu ku mugongo wamuteye stress. Ese iryo 100 azanaribona? Umunsi azaribura uzagira gute? None ni ukukingirana hariya ku muryango. Ariko yewe, ni ukuri, si tuvuze ngo abantu bazakingirana abagabo ku muryango, ahubwo twa tundi duke bafite bagomba kutuduza, natwe tukatwakirana umutima mwiza k'abakirisitu. Noneho iryo nyacyo tuka tukaba turisiga abakirisitu, abagore bamenye Imana, ba bagore bo muri Bibiliya, abanyabwenge. Aho cya kabiri. Icya kabiri. Icya kabiri ni umugabo. Umugabo akunda iki azi? Ku ese harimo no kuba iki tuvuze ni ukubaha cyangwa ni ukubaha. Respect, ya. Icya kabiri ni amahoro. Ya. Umugabo akunda amahoro. Yemwe abagore, bagira kerere, abagabo bakunda amahoro. Abagore barakaye. Cyane cyane. Umva, umugabo si ukuva ngo mu kazi yinjira mu nzu ngaho kera utanga kerere: "Chéri, amafaranga utanyohereje amafaranga, chéri, byagenze bite? Umwana ararwaye." Umva. Banza ugaburira umugabo. Akira umugabo neza, umubwire ati: "Chéri, wiriwe neza, wariye se? Byagenze bite?" Hanyuma umubwire ati: "Chéri, byagenze gutya," nimba ari ikibazo gihari, witonze, si ku shout. Imana yaje mama. Shout ni bibi cyane. Noneho baranabisanga, yes. Noneho rero kuko abandi kabo tubana ko gushouta yiwe, ibintu byose biba bivuye ku murongo. Ah, si ukusema uwo mubana, abagabo muri rusange bose banga umuntu uvugira hejuru. Abagabo. Tuza dukaruma, tube down. Kandi rero Twitonde. ushobora. Twitonde sha nyine, twakire abagabo turi down cyane. Ya, abagabo bakunda amahoro muri rusange. Cya gatatu. Icya gatatu, isuku. Ya, ehe, ako kantu. Ah, isuku, mwa babyeyi mwe, mwa bamama mwe, abamama bafite abana babiri, abamama bafite abana bane, abamama bafite abana umwana 10, abamama bafite umwana umwe. Uri mu kubona umumama afite umwana umwe cyangwa se abana babiri, waza umureba ukagira none umukecuru, ukagira none n'umukecuru w'imyaka. 70, kandi wari wa mukecuru w'imyaka 70, ukabona ari smart, arasa neza. Mva turabona. Kugira abana 10 ntibizagukura gusa Ariko neza. abagore basa nabi, ariko Mana si tubabarira. Mwa bagore mwe, tugomba kugira isuku, tugomba kugira isuku. Ngaho ibanza uvuge hejuru y'isuku, mwera wanjye. Isuku. Isuku nta twatublaminga. Aya, twese natwe ubwacu. Isuku nimba ari ikintu cyiza kibaho ni isuku, habe nubwo waba ufite udufaranga duke cyangwa utuntu duke mu nzu, ariko turiyaranje, ukamenya ngo ikiyiko uragishakira aha, ukamenya ngo isogisi y'umugabo iri ahangaha, ukamenya isengeri y'umugabo iri ahangaha, ibintu biri aranje sha, iyo ni isuku. Kandi si tuvuga isuku yo muri salon gusa, tutavanga isuku yo muri toilette, sibyo? Ya, no mu ahantu hose. Ahantu hose. Ahantu hose mu nzu. Kandi umugabo buriya bareke abagabo bose bakunda isuku mu mabi. Nta mugabo ukunda ibintu bijagaraye, reka da. Kibibaho. Cyangwa umugabo asanga usa nabi ukamutera isoni. Ayiwe. Yowo, biba byagupfanye. Icyo gihe bazaba bagenda bace n'inyuma bagende. Rero abagabo bakore beza, tugomba kugira isuku. Isuku ni amana. Cyane. Ya, usafi ni amana, ni ukuri. Isuku ikubiyemo ibintu byinshi. Gutangirira ndaga, uzi ko umuntu yinjira mu nzu akaza barakandagira? Uri umumama wo mu nzu, abe niyo wawukora, ariko ugomba kumenya ko ufite inshingano zawe bwite. Zawe z'umugore. Ubwo urugo rugomba gutahamo n'abantu, kandi none iyo barutashemo bagasanga rumeze nabi, rujagaraye, bavuga ngo muka runaka ngo dore ukuntu ameze. Kandi mu kuvuga ngo bavuga ngo muka runaka ngo dore ukuntu ameze, ni ukuri ko Imana ni ibintu bibi cyane, biba byabaye bibi. Gutangirira muri salon, igihe abashyitsi gutya binjiye, bazavuga ngo umushyitsi aza ngo umumanikira inkoni. Ngo inkoni, ngo ariko ntabwo umumanikira ijisho. Hari igihe umushyitsi yinjira mu nzu agahita avuga ati: "Mbega urugo ni igitangaza!" Noneho wagera, noneho reka, noneho muri salon ngahe ko umuntu noneho wenda yije ko hari mu gikoni cyangwa mu cyumba. Uretse mu gikoni, byenda si sana ko umuntu yakwinjira mu gikoni cy'umuntu, Si sana. Ariko ikintu ubonaho umuntu isuku buriya ni toilette. Uriya mushyitsi utiye kwinjira agusaba toilette, umubwire ngo Ngo yaye. Ariruka nyine akayijamo, hanyuma agasanga iyo toilette ijagaraye. Yemwe, tutubwiye kameme, nubwo wowe ufite abana 10, making sure yuko ibintu biri aranje, cyangwa urugo si ubw'umukobwa w'akazi. Wenda ngo ufite umukobwa w'akazi, ako kantu. Ngo wamumuharira byose. Ega nawe n'umuntu araruha, aba afite inshingano zinshi, ari abana, arateka, arafura, aragira gute, nawe ugomba kumurekera urugo. Ya, ugomba kumufasha, ukavuga ngo bino uyu munsi ndita kuri ibi, nawe yite kuri ibi. Isuku ni amana. Ni amana. Ya, icya kane. Icya kane, ya, icya kane ni ikihage mw'ironji. Icya kane, Icya kane ni ikira? Ibiryo. Ya, icya kane, inzara. Inzara. Kurinda umugabo inzara. Inzara, umugabo agiye mu kazi gushaka ifaranga, inzara. Inzara yeme umugabo. Abagore bateka ubwanzi. Turababujije. Turabiyama, turababujije koko. Ibyo bintu. Ibaza, reka mujye Icyo uzi kintu ko reka. Umva mu matwi. Ubwanza. Uzi ko hari abagore bazaje mu gikoni, bari bize mu gikoni, bagateka bagateka, ariko washika ku meza ukareba umwanya yafashe mu gikoni ari Icyo guteka. agateka urakakibura. Uko atangiye kureba, oya rwose, gutinda mu gikoni siko Siko guteka. Kubimara. Ngo ukora bikora neza. Cyangwa guteka ibintu kuko byinshi ngo byinshi, ngo teke umugabo utuntu twiza, sibyo, dufite isuku, tumeze neza, turyoshye. Nashira ku meza, agira appétit, yumva afite mood yo kurya. Akuzanye ibishyimbo papi, uzi ko hari abantu batazi no gukaranga ibishyimbo we? Ukamubona azabikureba gutya. Amazi. Niko wa muntu wabuze ngo niki bya bijumba, ngo nibapfundikire, ngo byambona bigahwera. Yewe, ibyo bishyimbo ntibikaza bireba abantu ngo bahwere, uza mwereka ibishyimbo, nitunabibona tubone birasa neza. Ibyapfuye, ibishyimbo bipfuye mu isahani, apa n'ibishyimbo biri kukureba gutya, no. Kandi ntimukwabibona kazabintu zo ku muhanda, abagore bazaza. Urunyanya ruraha, igitunguru kiraha. Ndakwiyanye, ndakubujije. Tugomba guteka udushyimbo twiza, nimba nta n'ibindi biryo, nyine amapato sise. Eh, cyane. Ariko ibyo Ushobora bishyimbo kugura nabyo udushyimbo twiza n'ubugari, ugatekera umugabo, kandi umugabo akajya neza n'amata agahaga. Agahaga. Ushobora guteka inyama nziza. Kuko hose umugabo akarya, Uzi ko apana kurunga inyama uzi zifite ikintu- isosi nziza cyangwa inyama zirimo ibisosi bidafashe. Zifite 12. Wabitereka n'umugabo wawe kugira Azayishisha abagabo yose. bacu tuba tuvuga ngo tutuzi guteka. Ntibashobora. Azabibona ko atari gushira batetse neza, ariko kandi umutima we umutima wakomeretse. Cyane. Noneho Hari aho twigereye kutujana mwene wacu, bari tubabarire, ariko nta muntu tuvuze. Urasanga Turagiye ari mu wanjye. Ya, usanga ari nawe ma cyangwa njyewe. Turagiye, turasuranye, baradutekeye, bazana ibiryo ku meza. Uzi kuja kutuzanira amazi mu gikoni cyangwa mu ahandi hose, tukarebana ngo se ninde urya bino bintu? Nindure ujya nindureka, ariko twihagazeho. Ariko Ariko iwacu turabirya. yavuyeyo yarwaye. Ariko namwe ngwara mu nda. Njyewe sinzagora mu nda. Ariko rata uwo nawe turamunenze, aziteho, ariyizi. Turamubujije. Turamubujije. Noneho ibibazo uwo mugabo Kandi uzigera uyu munsi. Kandi gawe yatetse ibintu byinshi. Yego. Byamahana. Uzi kuko hari abantu uzana inyama akarushwa na wa muntu wazanye igishyimbo yagitetse neza. Ako kantu. Rero ni ukuri tuba dutekera abagabo bacu, tubaheze bikeya, Ngo kabe gato, ariko kabe keza, n'aya sahani numuzanira avuge ati ni uko. Respect, ndakubasha umugore wanje. Kandi ikindi cya kabiri, mwa abagore mwe, abagore bararakaye. Uza usanga yagize abashyitsi, ugasanga yakoze iyo bwakaba. Tubizi nyirabanje. Cyane. Ugasanga yakoze iyo bwakaba kugira ngo ashimishe wa mushyitsi. Ese wa mushyitsi wawe usohoka ufite umugabo wawe aho ngaho, ugasanga wanamuguriye mugani Inkoko. W'umumama umwe niwe watwigishije, atwigisha ibintu by'indobo, aravuga ngo ugasanga ngo waguriye umuturanyi ngo soda, ngo ariko umugabo amaze amezi 3, 4 Atazi isoda. Atazi soda. Tuzabikora. Turababujije icyo utagomba gukorera umugabo wawe tugakorera undi muntu. Yewe. Ibyo bintu. Turababujije, nimba utazugura umugabo wa soda, ntukazugura n'umushyitsi. N'umushyitsi uzi amazi amwe. Kandi ikindi, mama bi, nimba utazi utekera umugabo wawe neza, nyine ufate umwanya umuteke, uvuge ati: "Uyu munsi reka noge, nije mu gikoni isa neza, umugabo wanjye muteke." Yewe, uyu munsi turabikora. Ntukaze ufate n'umwanya ngo uje gutekera abashyitsi. Niba umukobwa azatekera Ibaze. umugabo wawe, n'ubundi azareka atekere n'umugabo wawe. Icyo kintu. Azatekera n'abashyitsi, sibyo? Yewe, nimba unafite n'umukozi ari uzi utekera umugabo wawe, uzi ureka umushyitsi naza wicare umureke umugabo. Ari utekera n'undi. Ari utekera Abashyitsi. n'abashyitsi. Icyo kintu rwose muza mureka tuba dukora ibintu. Noneho iyo ubikoze, umugabo wawe aravuga ati: "Se uyu muntu ukorera bano ba wa ukorera bano bashyitsi?" Umugabo burya awushyiraho point d'interrogation. Aravuga ati: "Se uyu Niba muntu ashaka yitayeho cyane. ashaka kwerekana iki mu bandi bantu?" Ni ukuri, inshuti zanje, bavandimwe, mureke tuba tubwira gute, tugerageze gukora abagabo bacu, kubera ko tubafite n'umwe kurumva. Kandi tumufite N'umwe. gutandukana. Dufite nta gutandukana. Kontara mwasinyanye. Kandi ikindi nta cya kabiri, ubona ko ataba afite umwana nta wa mama. kiguzi. Nyaba yavuga ati: "Imana iba narimubonye, basi yicaye iruhande rwanjye." Kaba bafite bagiye ko iwacu ruguru nyine n'ibibazo biriyo, ko bagiye gutabara, ariko mbavuze mvuga gutyo, ko bagiye gutabara, umwe aravuga ati: "Iyo narimubonye gusa ngo anicare iruhande mutekere." Kumva rero twebwe tukiri kumwe nawe ataragenda gutabara, Tugomba kubafata neza. Tugomba kubafata neza, ya, nibyo byiza. Icya gatanu, gukunda umuryango washatswe. Aho kantu. Wewe uri umuntu w'ubwenge cyane. Gukunda umuryango washatswemo. Washatswemo. Yewe, ni ukuri kose, icyo kintu Imana tubabarire. Kabisa. Eh? Kandi buriya rero nkubwire mu matwi, kuki abagabo bacu baba bakunda umuryango wacu? Kandi barawukunda. Cyane. Ugasanga yavuze ko icyo nakora. Ariko wewe akwereke. Umwana wo kwa muzera aguhamagara: "Shembe, ko nari nshaka kuja iwawe?" Ati: "Simpari." Ushaka ukivungira ati: "Simpari, nagize akabazo." Uri mu rugo, ubugari bw'umunsi umwe, Ubugari. atagiye no kuba mu Kandi usiretse kandi mu nzu. Imagine, Umugabo ari na yakoze. mukuru we wabuhaje. Ibaze ko icyo kintu babwira. Yemwe, dukunda umuryango. Nimba ari ikintu cyiza kibaho muri ubu buzima usibye Imana, icya kabiri ni umuryango. Ya. Ni ukuri. Ni umuryango. Dukunde umuryango twashatswemo. Kandi akubaha ukunde iwanyu. Dukunde Mama data. Joana, ukunde hariya mu basi, ese ni mu baki? Mu bahiga. Mu bahiga. Ubu nyine wakunda mu basiba. Cyane. Kubera ko niba ufite ubuzima bwawe bwose, ubu nyine iwanyu waba ufite 20, ariko ubu nyine situzi ngo uzomara imyaka 100 cyangwa imyaka ingana. Urumva niba afite igihe kirekire kuba yagira gute uhari. Kandi iyo abantu ntibazo baza ngo bashaka bihurire uburenganzira. Bano Niba bashaka- ikikoni bagende. Bihurire bagende. Nimba ari na batanu ufite mu nzu, sha, ubishimire, ubakire neza. Ni barumuna bawe, ni basaza bawe. Ese kuki uba ukunda murumuna wawe ariko ukanga murumukazi wa madamu? No, ibintu nyine byarabadiritse nyine, turabujije. Ni ukuri. Turibujije. Turibujije. Tugomba kuwukunda, waba mwiza, waba Umeze ariko gute? umugabo umuryango ntuzi uba mubi. Ay, gute se? Rwose n'umuntu ku Kunda giti nyoko cyiwe. bukwe, kunda so bukwe, so bukwe naza namara ukwezi muno cyangwa namara amezi 2, usange ngo Wishimire. twarakaye yeme. Mwarambiwe. Sasa genda ryari? Ukazubaza abana: ese muzehe yavuze ngo zotaha? Uzagenda ryari yeme? Turababujije. Ni ukuri ko Imana icyo kintu mugomba kandi iyo ukundiye umugabo umuryango. Ese mapi umubazi, siko nza numva bavuga ko sha ngo uriya muryango ni mubi. Ese umuryango uba mubi cyangwa ni umuntu uba mubi ku giti cye? Ni umuntu. Ni umuntu. Nta muryango uzuba mubi. Umuryango uba gute mubi? Wenda nawe uze kubivuga aho ngaho muri commentaire, uvuge ngo se umuryango uzuba Uba mubi mubi? gute? Umuryango uba mubi cyangwa ni umuntu uba Ku mubi? giti cye. Njye numva ari umuntu, kubera kuko nabaye mubi n'abantu bose bavuga ko uri mubi. Ndi mubi, bakaba bati kwa runaka ntiyaza hinjigwa. Ariko muzi urugo bavuga ngo kwa runaka ataza hinjigwa. Ariko ntabwo ushobora kuvuga ngo uriya muryango ni mubi. Reka, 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 nta muryango mubaho. Ni umuntu ku giti cye. Umugabo Rero nuba yahashe mubi. Umugabo yazanye igitoki mu nzu, yazanye ifu harimo umuceri, ariko umwana yinjira mu nzu ati Ugatema sha. Kandi yagarutse yemeye. Ukuri kose tuba dukora ibintu, ba sobukwe bavuga ati umuhungu wacu yarashatse, aho ba nyokobukwe bavuga ngo umuhungu wacu yarashatse, baramubawe bavuge ngo umuhungu wacu yarashatse. Apana kuvuga ngo ngo kwa runaka tuzaba tuhinjira yemeye. Ibaze kuko umuntu kugira abavandimwe batatu, bane, ariko bakazabura umuvandimwe n'umwe winjira mu wiwe kurya umutsima. Ibyo bintu ntabwo ari byiza. Ni ukuri, uyu munsi nibyo bintu bitanu twari tubazaniye. Ni ukuri kose mubyumve. Irashobora kuba part one. Oh, part one ya iyi ni part one, ariko tuzokomeza tubazanira ibindi, tugende twese kandi uko tumwumve ngo none ngo se twe twatuvuga ngo turi perfect. Reka da. Ariko natwe uko tugenda tuganira n'uwacu hano, niko ngenda nunguka ibintu byinshi, niko ngenda nunguka ibyo ntarinzi. Ukenera ngo tugire gute? Dufatikanye. Kungurana. Tugire gute? Kuzana ibyiza byo mu wawe byiza. Kungurane. Nkagira gute? Nkabicakira yeme. Sawa sawa, murakoze cyane. Na kagira gute? Kazogaruka. Haya, ese Turabakunda. Eh? Turabakunda. Turarangije hagiye. Turagiye gusoza ikiganiro cyacu. Okay. Sawa, mwakoze kudukurikirana, kudushigikira. Mugende mukore sub yeme. Jewe buriya reka nkubwire, amacana yose y'aha Ntabwo hanze turanatangira no kujaho. Yose ni sa ugeze mu wanjye sub. Sub. Sub, sub. Noneho Rero reka nanjye mbasabe ino jimbo ryacu tugomba kuba turi perfect. Umuntu wese uzi uwokinga aza akora sub, share, comment, kandi ugomba kuba turi umuryango twese muri rusange. Rero murakoze.